politike ariko ibi ni ibintu bibaye dufite imyaka y'ubukure tubirebesha amaso yacu tariki ya 22 y'ukwa mbere 2009 General Nkunda afatwa n'igisirikare cy'u Rwanda kiragushumba yafatiwe ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda agerageza kwinjira mu Rwanda kwiteri you are so stupid ntanugushaka no kumekinga sense ngo Sireka nongere nkwiri kaze cyane mwifuriza gukomeza kugira amahoro y'Imana wowe udukurikira uri mu Rwanda nawe udukurikira uri hanze y'igihugu mwese mbabwira ngo Imana ikomeze ibishimire cyane uyu munsi tugiye kugaruka ku nkuru navuga iri gu trendinga cyane ku mbuga nkoranyambaga y'umugabo witwa Godfather nyuma yuko uyu mugabo iminsi yashize kuri Twitter Space cyangwa se kuri X hari amajwi ye yumvikanye abwira nabi cyane umugabo witwa Chita amubwira ati mvira muri space ubuka muri space ibyo ngo ni nyuma yuko Chita ngo ari abantu bamwe yavuze ko bashobora kuba biyita amazina y'imbeba kugira ngo babone uko bihisha kuri urubuga rwa Twitter cyangwa se rwa X uyu mugabo witwa Godfather muri iyi minsi ngira ngo nibwo nabakoreye ikiganiro mwumvisha bimwe mu byo ari gukoresha kugira ngo yice izina ry'umugabo witwa Ismail Mwanafunzi umwe mu banyamakuru b'abahanga abanyamakuru twavuga ko bazwi cyane kandi bakora ibikorwa byiza ku gitangazamakuru cy'igihugu n'umugabo tuzi mu buryo bwo gukora ibyegeranyo mu minsi yashize nibwo Godfather yamwihaye kuri X aho yari kumwe n'inkoma mashyize azavuga ko ashingiye ku cyegeranyo Mwanafunzi yakoze ku mugabo witwa General Rurankunda avuga ko Mwanafunzi ngo nta kigenda cye nadashoboye amupfobya avuga ko aba yakoze inkuru zidafiteho zishingiye inkuru atasomye uyu mugabo Godfather ni umwe mu bantu minsi yashize bagarutsweho cyane na Yago Pondat cyangwa se Yago Foray bavugaga ko uyu mugabo gahunda afite ya mbere ari ukubanza kwica izina ry'abainfluencers wo mu Rwanda ndetse na showbiz muri rusange nibwo uyu mugabo Yago yabivugaga abenshi bakagira ngo nta makuru agifiteho ariko noneho uyu mugabo witwa Godfather yaje gukora icyo twakita nk'amabara yaje gukora ishyano ubwo yadukiraga umugabo witwa Mwanafunzi umwe mu bantu tabona muri showbiz baterana amagambo cyangwa ngo umubone agaruka ku bandi bantu ariko uyu mugabo yaje kumujyana kuri space ajya kwerekana ko ari umunyamakuru udashoboye ari umunyamakuru utazi kwiinforma umunyamakuru udafite ikintu ashoboye mu byukuri Godfather sinzi ikintu ushaka kuri showbiz yo mu Rwanda yaguhaye gasopo ariko turagira ngo natwe tuguhe gasopo turekere showbiz turekere aba influencers ibintu byawe ufite byo gushaka gushyira hasa amazina y'abandi bantu rekeraho tuguhe gasopo wigize umuvugizi wa rubanda waje kuri space uvuga ngo uri kuvugira rubanda uri umuvugizi watowe nande washyizweho nande niyo wadukira aba influencers abana bakoze amazina abana bavunitse kugira ngo bakore amazina bafite ugashaka gusenya izina ry'umuntu ku munsi umwe mani rekeraho ibyo bintu ntabwo ari sawa rekeraho ngaho ngira ngo tugarutse kuri inkuru ya Mwanafunzi ubushize hari inkuru nabakoreye tugaruka ku magambo ndetse mbashyiriramo n'amajwi ya Godfather ubwo yavugaga kuri Mwanafunzi avuga ko ntacyo ashoboye avuga ko atarakwiye kuba ari umunyamakuru ukora kuri ku gitangazamakuru cy'igihugu ngira ngo urebe mu kiganiro na mperutse gukora uraza kubisangamo bimwe rero mu bitekerezo mwagiye mutanga kuri iki kiganiro nabyo nabinyujijemo amaso kugira ngo turebe ese dufite uwuhe mukoro kugira ngo nibura aba bantu bashaka kutwicira showbiz tubereke ko bitazakunda uyu witwa Shibushami yaranditse ngo ikiganiro gikoze neza ahubwo stupid experimentist mind Godfather rekeraho wizana ubwenge bwinshi mu bantu ese niki wowe ukorera sosiyete cyerekana ko
uri mwiza mwana uyu witwa Mukiza Aimable naranditse ati mwana funzi se akore ibyegeranyo akora ibyegeranyo yigeze asaba Godfather kumufana yes mwana funzi inkuru akora cyabyegeranyo akora yigeze asaba yigeze gusaba kumufana ese kuki utigeza kuri space n'umunsi numwe nguze wa appreciating ibikorwa bye uyu munsi kabuje ushaka kumusenya bro rekeraho ngaho rekeraho bidusenyera showbiz ubu twamaze kukuvumbura twamaze kukumenya abandi bose mwishe umutaka umwe